ubu rwose w'urwinshi tuba kundwa wacu wese kuri siti ini demani tuzamuwe nsimukurisi tuyose uyu munsi ndashije tujya gukora ibintu bibiri turareba ibikorwa bintu bibiri icyambere muri uku bushize turi kuri fesibuku mbere kaba abantu bapositinga ibintu by'urukozasoni bujya naje kumenya ntabwo aribo nabo ntabwo aba ari wowe mbese nagiye mbaza nka mirongo icyenda na gatanu ku ijana numvuga bambwira ngo ntabwo ari bo nabo niba z'uburyo byakozwe mwurabyibuka mbibereka njya ariko nyine arimo abonabwiraga cyane cyane buraba wabapositinga hariya kuri sitoroyi cyangwa se nko kuri watsapu cyo wakwita sitatiyo bariya bo nyine bo aba ari bo ariko bano baba bapositinga urabona n'amapositingi uko zose ni nk'imwe n'aberekaga ubushize buryo ntabwo aba ari bo saa biba byakozwe n'ande ku bikorwa ukagira ngo ni bo niba byakozwe nande uwo muntu wabikoze umuha kuba wabinjereye uwo nguwo ntamumenye uko biri kose uriya ni we ndaje mubereke n'uburyo nahari niko nawe usuzume kuri fesibuku yawe niba bigukorerwa uze kureba uko biri kose uramusangaho icyo ni icya mbere turaza kureba icya kabiri ndabereka reto atubwira yuko kuri fesibuku hari iki hariho abasataniste bariho baraje baje mu gihe gahunda ibyo turaza kubibona kadutangire n'icya mbere Yeah, icya mbere sasa bimeze biti uyu muntu ubundi yakwinjiye muri akawunti yawe arazagapositingi ibintu mu izina ryawe bureho ntubimenye ariko ugasanga inshuti zawe zo zirabizi iyo nshuti zawe zibonye ibyo bintu nizigira icyo zibikoraho wenda ngo zie zakora nka like cyangwa se ziteri kommenti cyangwa se zigihe sheya ntabwo bimenya ariko ziteye nka komenti niyo mpamvu bambonye post posti ajanengaho iyo ziteye comment uhita wakira ubutumwa kubwira ngo dore ikintu postinze bakivuzeho kandi wo ntubizi postinzwe yari hariho abantu benshi nagiye inganiriza baukisize navuga ku mapositinkayo kuvuga nkku bantu bajan kwicuma facibok impagarika ngo tubaye tuguhagaritse nko mugihe c'isahnimubybuka muri yvidez ya bamaraga kumpagarika ubwo nkatangira nkajya mu bantu bose nagiye mvugaho mbasura mu imbogisi mbandike mbabwa kuki mwavuze ibintu nk'ibi kuki nkababwira hanyuma ariko beshi ntabwo ubu ngano kumva yuko ntabwo aribo bamwe bagatangira bagakeka kuko nafataga sikirini ishuti ibyo ngibyo baposite nkabibohereza mbabwira wenda dufate urugero dufate urugero nkande uyu mumama muhoza fulomene uyu ni umumama we hashize iminsi itatu yamwoza fomene ndabusoje aho uri namuzungu ndamugongo neza mwihangane kompani ngiye kubabwira ibi ngo nabonye positi positinga nyinshi z'urukoza soni sinzi ko ari wowe ubikora ariko bigaragara ko ari wowe ubikora none niba ari wowe ese birakwiye ko igihe ufite mu isi ukimara ugikoramo ibintu nk'ibyo bigamije kugusha abandi muhita mwoherereza sikirini ishuti iyo foto iyo ntuza murayibona ni ibintu byawe ukoza soni mwohereza ngo dore rwose iyo ni imwe muri zo ubu koko imana nizakubazira iby'iyi posite uzasubiza iki ukwiye kwihana kwihanaiyimanika kubabarira haracyari ayo mahirwe kuko ugihumeka umwuka w'abazima kuko nyuma y'urupfuho biba birangiye uyu mama yasamubwira ngo rwose pe ibi ntabwo nzi ahantu babishyiriramo si mazi ubu si imyaka mfite ni iyo gukora ibi bintu kandi njye ndasenga ndanaririmba ntabwo nageze aho gukoza imana isoni nanjye mbona kuri telefone yanjye bijeho nabuze n'aho babisibira basi niba uhazi wahambwira rwose nkabikuramo kandi murakoze imani bahumugisha ni byiza nk'iyi ya aha ngaha muri kubona uyu ni umwe fomenti ni umwe muri bo hariho n'abandi benshi barisha abantu uzayiza bayo ba john ni benshi cyane ya noneho nuko bigenda abona hano ubwo ukanze ntabwo baba babibona iyo utagize icyo bivugaho ntabwo babimenya iyo ugenze igize icyo bivugaho iyo ubibonye ukumirwa buriya bihita bikwereka yuko hariho nk'abantu usanga abandi baba bafite ishusho mbi kuko wenda bavuga ngo yewe uzi ibintu bigwa positinga kuri facebook nyamara murabibona ni mu gihe cyo mubikoraho uba atari nabo babikoze yee hari ko iyo ugize icyo ubukoraho ubwo ete yakira ubutumwa ndaza kwe ku rugero ubundi ndaza kwe ku rugero ntatinze kanze imbere ku rugero ukuntu bigenda ubundi ndaza gufata bamwe hariho nyine babiri muri abo ngabo ngenzi usanga bakambwira ngo ntabwo tuzi ko twabigenza niba iki n'iki natwe natuze ukuntu byagenze bite bakamuha amapasuwadi yabo nk'ijamakawunti yabo kuko uhasanga ntabwo wapfa kubibona kensi iyo bavuzeho ubu ngubu niba ngiye kwifashisha amakonti yabo ndatekereza ntacyo batwaye joni ndumva ntakiyo watwaye ndumva ntakiyo watwaye nkwere ku rugero njye muri konti y'umuntu umwe n'umucuti yohana joni iya dore ngiyi niyo mpamvu niba mpapositinga no ku ma aba bantu mujye mubatinya batinya mbona kivaho mujye murabatinya aba batinya ni abu ngabu niba turaza kuvuga ku mpuza muri ya posite ya reto ya murabona tugiye kuri profile ya ntuza ya john nta bintu by'urukoza soni ubona nta kibazo kirimo rwose ni posite nziza apositingi ngo aranasenga ni posite nziza zitarimo ibintu by'urukoza nta kibazo mbese kirimo ariko se ni uko bimeze uyu nguyu none uwushize

bitabuzeho wabikoze gusubira kongera kubigira ute ariko byibuze babihanaguye posite ikagira mboka mbere kuko wabigenza urabona hano ku ntuza byo turarebye dusanze hantu nta byo ibyo biposite ntabyo ntabyo ntabiriho ariko se ngewe nuko bimeze kanzene nyure kuyange ni ngo ni kwa kuntu inshuti zawe zo ziba zibona ibintu weho ntubibone kandi zikabona n'uwabikoze kanzene mbereke nk'ubu hariho posite ejo musibe ejo ndatekereza yanabonye bongi kubimushiriraho neza ngo kandi

hanyuma ngira zimwe mbika ngo tuze kuzifashishaho urugero mbereka n'abandi ibyo ngibyo ibyo mwakora ya orayiti so murabona twajya kuri joni twasanze ntabiriho ariko ngewe nimujyaho kanzenge kubyana sevinze mubyana bitse bye mubyana bitse bye dore ngibi ya dore ngibi n'ijyari ku itegeko cumi n'enye z'ukwa gatandatu bibiri na makumyabiri na kane ya biposite ngo hari saa cyenda ariko agatanu murakibona ntu murukukibona kiriho sasa noneho uyu umuntu agize icyo agikoraho umubye nk'umirwa singire icyo agikoraho we ntacyo ntabwo yazabimenya saasakanze wese ugira ute we na ngize rayiti rekiyo nayo ntakanda cyangwa se komenti cyangwa se sheya ahita abimenya noneho kamite imvuga ngo we na komenti ngo mbega john komenti uburetsi mbere yuko ngira komenti nka tubanze tujye ku ntoza ye ngira ngo mbegere gutya kugira ngo muze guhita mubibona muze guhita mubibona ndagira ngo mwitegereze hano kuri notification akantu karahita kaza nyamara kuvuga iyi komenti ngo mbega john nyamara kuyohereza ndayohereje iri kugira ute iri kuva positingi iyi sigira bahise bambwira yuko yakiriye notifikasiyo imwe iyo notifikasiyo ifunguye bambwira bambwira iki nta nzano tubirebe sasa tuyifungure iyo notifikasiyo ivuga iki iravuga ngo didiye akomantinze kuri sitati wagize ute yarinze wasangije dore n'icyo bita bigenda kandi nyamara twari twayishatse twayibuze ubwo icyo uhita ukora uhita ukanda ahangaha kuri iyo notifikasiyo wamara kuyigira ugahita uvuga ngo ugahita uyibona kandi ukora ko yapositingiwe mu izina rye ni ucyo abikorwa hehe ya saa sita wenda agahita avuga ngo ntabwo ari ngihe wabikoze nanjye sinzi ibyiko byagenze ugero kangakaako turaza kukifashisha niyo mamu ntanzi iyi ya ubwo bivuze ngo nange mise nakira notification hambwira ngo john aransubije kuri comment maze kuvuga kanze tugiye turebe anze nifesh ndabona hano yamaze kunsubiza ariko notifikasiyo ntiraza oke dore ngo nuza asubije kuri komenti wari washize wari wavuze kuri sitati ye murabibona nuko bigenda sasa noneho umumaro wo kuvuga kuri posingi nk'iyi ngiyi umuntu urabona icyo ukora uhita umenyesha nyiri uwo babikoreye ko hari ibintu nze mu izina rye ya bakabikora wagirango ni bumure uko naniwe noneho rero umumaro icyo uhita ukora kubihanagura uhita ubihanagura mu rugo rye ukanda kuri utu tudomo dutatu ukamanuka aha ngaha kuri aka kantu kanditse deleti ni akantu k'agaseke kameze nk'agapuberi ya ni akantu murakabona nyine deleti posite wenda mu gihe zawe iri mu cyongereza bayiri mu kinyarwanda byawe bimeze gute ntacyo mwakabona ni akantu kagaseke ugahita ukanda deleti wamara ukayi ukayikuraho iyo umaze kuyi bihita bigira icya gisitate iyo ngiyo bintu turaza kwivugaho ya sa sa urabona ubwo ya posti positi ntayinavuze ntayinavuzeho dore ngiyi ubwo ayigiyeho yagira ute ntayo wabona bahita bakubwira ngo hari ikintu kitagenze neza kubera iki ya posti yamaze kuvaho nanjye nyuze ku ntuze yanjye kuri akawunti yanjye ngo njye kuyireba ntabwo nakongera kuyibona kanze turebe ubwo kanditse nk'uko ukora rifureshi kuko nkoze refresh ndi kujya kuriya ntuza mbwengo kitagenzi <laughs> kuko nyine ykriy ntuza ariko ntacyo kanze duse kuri ya notification sore nayo yavuyeho ariko nyine bikubwira yuko ya positi ntabwo nakongera kuyibona do aho nayo nayo yubitse ntayubitse ahangaha dore ni inge inyari nagize kandi tuyigeho ndebe niba nakongera kuyijyaho nkayibona do yari iyi ngiyi ahangaha ntakuntu nayijyaho kuko yamaze kugira ute yamaze guhanagurwa ahubwo noneho dore iyi ngiyi isasa yisigaye nayo kanze tuyigeho tuyihanagure nayo nayo tuyirebe iyi ngiyi nayo nagira icyo nyikoraho umukono ntabwo ari ya yindi iyi nayo ntagire icyo nyikoraho tuvuga no nkoze layiki layiki rero ariko ntacyo none se ni demonstration cyangwa se kugira icyo bagaragaza nkoze layiki ariko oya ntabwo twajya dukora layiki dukoresheje komenti ariko na layiki nayo ni uko bigenda yesu akubare ntari nka bya bindi nyine ni ukubisubiramo kugira ngo mubone ukuntu bigenda komenti imaze kwishyiraho reba ijyoni kubera ko nawe agiye guhita yakira ubutumwa bumvira yuko hari intuzamvuzeho reka nkurire ya dore ngiri notifikasiyo ihise izaho ni inyigaho unasanga nididiye amasegonda make yatambutse nibwo nivuzeho ugahita ujya kuyireba dore ngiyi yesu wakubabarire nanone ntabwo ariwe ugahita uyigenza ute uwukanda aha ngaha ubu e oke mbere yuko nyihanagura ariko se sinaberetse igihe yabereye kambe ndetse kuyihanagura kambe ndetse kuyihanagura kubera ko aya matariki turaza kuyifashisha tureba yeeha tureba ibindi tugiye kugira mbo katuye tuyiretse aya matariki n'igihe byakorewe turaza kubyifashisha mbo noneho gucya ni ukuntu wabihagarika nako igihe yamaze kugaragara posite ukayihanagura ukaza ngaho ugahita ukora de leta ariko katuye tuyiretse gato turaza kuyihanagura mu kanya noneho tujye kureba ibi bintu bikorwa n'andi ibi bintu bikorwa n'andi kugira ngo umenye ukuntu bikorwa ibi bintu dore ukuntu bikorwa n'indyo ubikora bishatse kuvuga ngo uwo muntu n'ubundi aba afite tuza akawunti yawe na pasuwadi yarangiza akinjiramo akabikora mu mu izina ryawe ariko biratangajeho kuko we hari ikintu kirenze ubundi umuntu usanzwe ntabwo wemererwa gushyiraho ibintu by'urukoza soni wenda yabishyira kuri siteti cyangwa hehe ariko ntabwo yemererwa gupositinga ibintu by'urukoza soni kuko biba binyuranyije n'amategeko agenga iki fesibuku ariko kuki we abikora bikamwemerera aha naho naho ikibazo nka bimera gutekereza ko kuko biri kose fesibuku nayo ntibifitemo uruhare sinzi eya noneho sasaba bamuhagarike ute dore ukuntu bigenza turaza hano muri kuhabona ya noneho tuze hehe kuri utu tuntu dutatu sasa hano ni kuri ni kuri mashine ni kuri mashine kuri telefone no kuri telefone nabyo ndaza kubibereka kuba nibuka umpanzanga ubwo ndi gushaka setingi ni setingizi cyangwa se kinyarwanda abafite iri mu kinyarwanda sinzi ntacyo ndaza gukoresha indi akawunti mbere iba ari mu kinyarwanda cyangwa se aya tsinsi ya porofero setingisi ukahakanda iyo uhakanze hahita hasaka akantu ka meta akawunti senta meta ahangaha uhita ukanda hano ngo kuri pasuwodi eni sekiriti ukahakanda ariko mbere yuko makanda mbere yuko tujya kuri ibingibi dore hariho inzira na re na re ntetse ko yakemura ibyo bibazo ahangaha ubundi wayitaga uza ahangaha ukavuga ngo umuntu ushobora gupozitinga kuri porofayiro yawe kuri porofayiro yawe kuri porofayiro yawe abenshi ikunze kuba hano atari ngewe gusa onurayini hemewe ahubwo hari inshuti zanjye ni kuriya uba uri kumanuka ugasanga ukubona ibintu by'ukoza igihe wakizeho ngo inshuti zawe kumbe mu zawe harimo abapostinga nkibyo bakanabagutaginga ibintu nkibyo cyangwa se ugahita uvuga ngo bintu yo uhtuvuga no usaicyo gikumanuka kuri timeline yawe urikureba ibintu runaka ntabwo uhura nibyo bitu bkozasoni nanone ku bantu bagutaginga ushobora kumanuka umuntu untaginze kurbagutaginga umuntu ntagenze nzajye ndabanza nareba ibintu anagenzemo mbere yuko bigaragara kuri time yanjye kuri aho ntamanuka nkabibona aka kantu ukagira n'aka ukakagira ibyo ngibyo nibyo ntibyatekereza kuko byakemura icyo kibazo ariko nasanze ntabwo bigikemura kuko umuntu we akora nk'aha uri weho kuko byumva gutyo noneho umuntu ni we tugiye kureba ese niyine ubwo utu ngutu iwuta kuzajya ubona ibyo bintu waho utu tuntu watugira utu twa nyuma ukatwemeza hanyuma n'umuntu uwo umuntu ushobora gukositinga kuri porofayilo yawe hano ukemeza yuko ari weho gusa ya none twagarutse saa sita kureba ninde tuzana kuri pasuwadi eni secyuriti turahakanze kuri pasuwadi eni secyuriti akawunti ya jyoni uraza nanone uraza nanone kuntuza kuri password and security dore nanaha ngaha ndahakanze munsi account settings ukanze kuri password and security ya noneo dore saasa tugiye aha hano ya security checks gusuzuma iby'umutekano wawe uraza urebe ngo ahantu uroginze ine ni ukuvuga ko hari ukuntu ufata nk'igikoresho runaka wenda ni kompiyuta cyangwa se telefone ugakoreshamo fesibuku wajya kuva wasubiza ukava aho udakoze logout icyo gihe bisigara ugikoresha iyo telefone bigaragara nk'aho ugikoresha iyo telefone ku buryo n'undi muntu yagezaho akayikoresha mu izina ryawe agakora ibintu ibyo nabyo utabyizeye neza aha ngaha nawuza kubibona ahantu ushobora kuba warakoze ibintu nk'ibyo kanze turebe mbese ni hehe turahakanze uyu muntu aruginze hehe muri ukubona kuri iyi wendo ni iyindi nyine compiyu iyi ndi gukoresha ndetse n'ahandi cumi na hamwe harengaho cumi na hamwe harengaho hiya kanze turebe ni hehe iyi ngiyi iyi nyine yahanga iy'indi gukoresha ariko noneho hari n'ahandi ariho ngira ngo mwiteho murahabona ahangaha ngo ni hehe hariho umuntu gukoresha tablet ya Google Pixel si akaba ari hehe ari muri georgia United States. uyu nguyu ngo ariho ndagira ngo murebe igihe ahaherukira sasa sita yatariki nababwiye aheruka ryari kuri cumi n'enye z'ukwa gatandatu saa munani ngaheruka kuba ahari ari kuri yakawunti ya joni kuri iki gihe murebuka byari iposite igihe twabonye babipositingiraga kanditseho ntugire basubizeyo murebe igihe yayipositingiye ni ryari kuri cumi n'enye z'ukwa gatandatu saa munani na mirongo itanu n'umunani wowe ahaheruka ryari saa munani na mirongo ine n'ine aheruka kuza kuri iyi ntuza ya jyoni muri iki gihe kandi ngo ari muri amerika yohana n'umuturanyi ngo none ngo ari muri amerika bibaho hehe hehe ya umushaka uba didi wowe ntabwo yinjiye muri akawunti yawe nangereka mbanza mbibereka ntabwo twakibona turaza kubereka uburyo bahita umukuraho ariko kugira mbanza mbereke ukavuga ngo wenda hari igihe ushobora kugira ngo nyine ngo umuntu wese biba bimeze gutyo umuntu wese biba bimeze gutyo akanze kuri akawunti yanjye nawe mbereke kuza hano ku ntuza ku izina ryawe ukaza hano muri za setingizi porofilo andi taggingi setingizi ukaza ngewe murabona ahandi umuntu wapositinga kuri profile rwange ngewe ni inshuti inshuti za positinga kuko impamvu nabirekeye gutya ni ukugira ngo nyine iyo mbibonye bapositinga ibintu mbonaho mpera ngenda kubabwira ndamutse ngize ngo me ntabwo najya mbibona cyangwa se no ku bantu ba urabona ahangaha vuba hanyuma mbagize ntabwo najya mbibona ariko mba ngomba kubibona kugira mbonaho mpera mbagira mbabwira saa sita tuzana kuri pasuwadi security kugira ngo tugere dute turebe niba uwo muntu nange hehe ahari niba amufite mbonanone turamanuka kuri pasuwadi security mbabibona biroroshye ahantu nakoze rogini ni hehe ni ahangaha kuri windo ndetse n'ahandi hantu umunani murahabona kuri infinix hoti 7 n'izindi nandi ma anderedi murabona we ntabwo umufite ntabwo yanyenjiriye ntabwo yanyinjiriye bivuze iki mwabibonye sasa twagarutse kuri john sasa ko tumaze kubona ko ko tumaze kubona kariho twamukuraho dute ukuntu twamukuraho uraza uvuge ngo ngo hitamo device ushaka kuroginga out iriho nkandi ntarayemereye ngo ugiye kugira ute kuroginga out tujya hitamo device turarogginga out dore ni uyu nguyu gogo pikisi ukoresha uyu ntuze gogo pikisi y'umunyayite siteti ari ntahari turamuselekinze tugiye kumukuraho ajye hanze ubaye utagize n'ahandi hose wahaselekitinga cyangwa se washaka ko ugaselekitinga hose ni uko nawe buriya yuwo joni ahari ari gukoresha ntuza naho naho ndabamukuyeho ariko buriya ntibisaba ko yinjira mu ntuza ariko nshaka nabikura aho byose kabikureho nawe niba imusaba kongera kujya kunoza bizasa ko noneho ashyiramo password igihe yari yaremeje yuko atazajya yirirwa ajya mu byo mu password sasa ubwo tugiye guhita tugira uti nawe tumukura ho byose bagendere rimwe no ku bindi bintu nuko mwabigenza twakoze logout you will no longer be logged in on selected device aha anga bambwiye ngo nshobora kuba nkuyemo na yohana nshobora kuba nkuyemo na yohana kuko bavuze ngo noneho niba ikora ntabwo azabasha kongera gukora login kuri iyo device ahubwo kanze tugere kuri uyu nguyu ntabwo nzi yohana ari gukora akoresha iyihe yakoresha iyihe ariyo mpamvu kankureho uyu nguyu kuko niwe namaze kumenya cyangwa ikunde siwe ntabwo ari yohana hanze umukureho parambwira ngo yuwe muhanga voguteyino seletire divayisi ntabwo azigera yongera gukora roge in kuri iyo divayisi nta muri ugu inzo aho utu yeyu havu biyini sa gisesi furi roge byaciyemo ko yamaze gukora roge awuti ubwo ntabwo azongera kugira ute kumukorera ibyo bintu ntabwo azongera kumwinjiramo amukorera ibyo bintu nimwe mwabonye uburyo bikorwa sasa noneho hano none ku bantu bashobora kugira amakirenga mfite indi akawunti y'umuntu none nawe ibyo biba byazengereje hari abanza arambwira ngo didi emu fashe pe na tayo mutwe rebe niba uko uwo muntu nawe yaramwinjiriye icyo gihe haciye igihe ariko we ntabwo bongera kandi nawe none turebe niba bari baramwinjiriye uwo muntu turamusangaho n'undi ntabwo turaza kwifashisha amakawunti yandi nze birasaba ko iy yangye hano nko logout kugira ngo tubone iraute yakanze nko logout myanjye hangaha hanyuma tubone tuje muri iyo ngiyo yundi nawe namukoreye nka biriya mbere ntekereza ko byakemuye ikibazo cyo kuzi ntabwo yongeye kumusubira dore ade peya niko yitwa ni umwari duhita tujya ku ntuza ku ntego yacu mwahabonye ni ahandi afite amanotifikasiyo atandatu mujye mwita ku manotifikasiyo kandi turebe ntiyamenyarebe ibisanzwe ariko mujye mwita ku manotifikasiyo kuko noneho ubonera nk'abantu baba bavuze nko kubyo bapositinze ibintu nk'ibyo mbo saa saa na ntoya tugiye kuri poroferenti tagi ubwo ni ku ntuza hano ho mu kinyarwanda amajyena miterere y'umwirondoro no kumenyekanisha ni ahangaha poroferenti tagi ubwo kuhakoresha iyo mu kinyarwanda namwe mwahitamo bihamenyera sasa tukaza ahandi murabona nawe namukuriye ibya bindi ngewe gusa niwe gusa ni ku bantu bakubanza wasuzuma bamenyekanisha abantu bongere gutanga ibintu nk'ibi murabibona sasa none tuze ijambo ubanga n'umutekano nuko biba mu kinyarwanda ya ijambo banga n'umutekano kuba ku maginamitere ya konti ijambo banga n'umutekano ngo aho uwinjiriye ahantu hose yinjiriye muraza gutungurwa ni ukuvuga ngo ni kuri iyi ngiyi n'ahandi hantu cumi na hatatu sinzi ko yaba aho azi mbo mwabonye mwabonye nawe hahandi gogo pikise si noneho wari muri sanifaransisiko mu gihe wa undi we yari ntabwo ni abanyamerika babikora we nabo muri amerika babikora bari ahantu hatandukanye uwawundi yari muri georgia ariko georgia ntabwo nibuka neza ariko iyo wari muri san sanifaransisiko kafoneya ariko hose ni muri united state mwahabonye ahaheruka ryari kuri gicurasi ni kera cyane kuri teke cumi n'esheshatu gicurasi kwa gatanu nshya gihe aherukira nicyo gihe byamubereye ubu ngubu uyu nawe rero twamukora rogawuti twamukora rogawuti nzabanze mubaze nka nzabanze mubaze ariko mwabonye gukora rogawuti wahita umukoraho hano ugasohoka cyangwa se washaka ugakora ukanyura ya iyo washaka sekambi nzi mbi kore mbirangize da iya washaka ukanyura hano hasi ukava gutoranya ibikoresho byo gusohokamo warangiza ukamushaka ugakanda hano ugakora gusohoka ariko nzabanza muba ariko nabanziriza kumubaza ikize kanze tumusohoremo hasi hari muri uku ko abo bantu bo muri amerika barahahuriye bamuhuriyeho kanze musohokeho san francisco ugasohoka ya abandi bo buriya twamaze kumukuraho sasa ibingibi uko birafashije buriya uyu muntu yavuyeho igihe azongera kwinjira muri akawunti zabo bizamunanira bizamunanira ariko nanone none makawunti yabo aba yoroshye bisaba yuko ubundi akawunti nimero na nuza na pasuwadi mwongeraho n'ubundi buryo bwitwa tubu verifikashoni kode cyangwa se uburyo bundi bwa kabiri bwo kugenzura aho bakohereza code niba hari umuntu ushaka kwinjira muri konti yawe akoreshe ikindi gikoresho udasanzwe ukoresha uwo bagahita bakohereza ubutumwa bumusaba kubanza yagenzura niba ubyemeye ko ari weho mpfunduka mu burenganzira ubwo buryo nabwo bwasaba ko ntawukoresha kuko bwongera umutekano wa makawunti yanyu bikaza kugera bikaza kugera ya wenda urugero <laughs> urugero kuyanye ya nkore logout kuye Yeah, nze kuri didie yabanga <tipos> murabona nakoze out ariko bahise bambwira ngo nongeye gukora login bahise bambwira ngo hariho umubare wohereje kui email yangye ngo ninje njye kuwureba ubundi kugira ngo bamennye ko ari ingewe ubwo nkahita njya ku imeri yanjye ubwo nkahita njya kuri imeri yanjye kandi ngewe njye kuwureba facebook fesibuke secywiti kode dore ngo uyu mubare nkaza nkawupesitinga aha ngaha nkawukiramo mbona nkahita nkora ya nkabona ute nkabona kugaruka hano ni notifikasiyo banywereje bambwira yuko mwabibonye n'ubwo buryo bugize ehhm ndo urabona bya bintu ntabwo waburana nka nkuyu nguyu tugize imana rebeye ninde niwe oya bamutagihinze ahubwo ni furemo nisa niwe wagize ute niwe uba positingi ibi bintu uyunguyu rero ugahita umubwira nkahita amubwira nk'uyu nta nkana kuri komenti nkavuga ngo rebeye oya sire furemo Il y a yeah, Fremont Fremont Oh non Fremont ibi niba ari wowe wabikoze imana ikubabarire ndetse n'abandi babigize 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 gutyogutyogutyo ugahita ukanda inta ntabwo biba bigoye iri kuba positingi ntabwo ari nka cyagihe nozari yambujije nabonye uburyo nkoresha bakambuza byibuze batinze iyi bakambuza bakambuza batinze nabwo narabuvumbuye ya urabona nk'ubu yundamubwiye buri uko ariko kose nawe ahari ahise yakira ubutumwa furemure nawe najya mu ntuza furemure nawe ajya muri akawunti y'akakuranga biranababwiye uko biri kose nawe arayita asangamo umuntu ubu nkabareba mu ntuza kure shyira ntuza muri amerika ya nawe akwiye kugira ngo nshake akanamanuka nkareba ntabwo natinda kubabona ahubwo se ko aribyo byo biba bihuzuye n'ibyo biba bihuzuye none nk'uko nkubu nkubu unyuze no kuri firimo hariya nkanze kuri firimo nawe ubuntu uhita ubona abandi babikorewe benshi cyane benshi cyane kuko urabona kuri porofayilo ye timeline badowe reba mukandayisenga latifa ngibyo latifa nawe nkamubwira ntabwo bigoye ubwo unyuze na none kuri ati fado nawe nkamubwira nibyo uri ukozasone uyu muntu yamubwiye ngo bite eee nawe ni iyo ngiyo ntabwo bagaragaje ahantu washyiraho komenti ngo akunda abibona ariko yaramubwiye buri hantu sinzi imenya ariko imaze igihe kirekire se gutyo gutyo kandi uh, we bur wasanga ntabyazi fisto nawe iyi ngiyi niyo nubwo itarafunguka kubera ikibazo cya network ni inkeyhngaha <tipi> do fisto sderengi ibintu e, oh. biruzuranye fisto amubwira fiyisita biruzuranye ahubwo waruha hehehehehe waruha byaba akazi byaba akazi ya ariko aba bantu muzamugire muzagire mute muzabakumire sasa saba n'ubu ushobora kuvuga ngo didi ubundi ubu kuruha uri mu biki wawu wagize ubundi aba batazi kugira bakagira uti nyamara ibi bintu biba bibabaje kuko si kugira ngo umuntu agutwaremo isura mbi kandi nyamara atari weho atari weho ubwo ni uko bakwinjiye bakagira gute uriya muntu muza bari abantu muzabakumire bumura amerika binjiye mu makawunti y'abantu barangiza bakabakora biriya bintu sinabiberetse ukuntu mwabigenza e kumbe yuninde fayemo ya mwabibonye mwabibonye sasa hari wakumva utapfa kumenya ubunini bw'ibi bintu ubunini bw'ibi bintu k bigatuma udashyira mu muhate mu kubirwanya dore reka nkubwire ubunini bwabyo cyambere mbere cyo bwo ni ubwo hita ubona ngo harabika umuntu ukamusiga icyasya ubwo ni ubworoheke guhita ubona no guteza ubusambanyi mu bantu ubwo ni ubundi bworoshye guhita ubona ariko ubibaye ari ibyo ntabwo urebye ntabwo haba harimo ikibazo kinini cyane ahubwo dore ikibazo kirimo ni iki buriya ibi bintu ubibona hariya ngo ni ifoto iri aho ushaka kureba babirebe cyangwa se utabishaka babireke ukibwira ngo ntabwo birangire kuba ari ifoto kubera ko buriya iyi ngiyi iza izanye umwijima uko abantu benshi bagenda babireba ni ko umwijima kugenda ugwira muri icyo gihugu cyangwa se muurako gace gucyo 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 ugasanga mwisi y'umwuka umwijima wabayuye mwishi wamara kubundikira wabamaze kuzurana ugasanga bigenze buti utangiye kwimanifesta mwisi igaragara

ibintu by'ibya nyuma y'ibya ni ibi bintu bikurikira bene ibyo bintu aha rero kubera iki ntibabwe ku cyitwa intambara y'isi intambara y'isi n'intambara y'isi mbabwiranga izo muzi nk'intambara z'isi ngo izi ze ya mbere ya kabiri izo ni intambara z'isi intambara y'isi ni intambara ishaka ubugingo bwawe ubwange ubugingo bwacu iyo niyo ntambara y'isi yatangiye igare yatangiye igihe esatani mu mw'ijoro maze iyi mwana ikamumanura ikamwohereza maze ikabwira isi ngo wasi ugushije ishyano kuko umwanzi yagize ati akumanuke afite ubukana bwishi umukinnyi amwishi kuko azi neza ko igihe ari gito icyo gihe ntibwo yatangiye gushoza intambara mwisi ku muntu uwo ari we wese ibindi byose bizwi nk'intambara ni biza bije gusarura abigize nabi bakarimbuka ubundi byaba ari intambaro ku ivanga abantu batashye kuko urupfu ni iyo nzira yabyo rwose byo nta kibazo cyaba kirimo hanini nta kibazo cyaba kimurebye urebye hanini ahubwo ni uko bapfa bamaze kwigaragura mu kureba ibi bintu by'urukoza soni bagira ute n'ubusambanyi bigakurikiraho hanyuma intambaro igahita ibaguhira bakarimbuka icyo ni cyo mbanwanya kurimbuka icyo mbanwanya nawe n'ubukibonye uzaje ubona biriya bifoto uzaje ubibonamo icyo kintu nk'icyo aya ubundi noneho n'igihe ubasi utagize utafite wenda nk'icyo wavuga ufata nka ntuza iyi linki nkiriya yira videwo kuko wenda nawe hari igihe bayabikora ubatabizi uyisangize muri komenti uwo muntu amenye ukuntu yagira ati ya vi linki y'iyi videwo ndi gukora wiyamusangize amenye ukuntu yagira ati jya bihagarika abivemo ibi bintu uwo mwijima aba kuzana mu bantu uhagarikwe

igice cya mbere cyo kubereka uburyo ibintu byahagarara niba iki n'iki aha icyo tutakirangije ubundi tugiye guhita tugira dute tugiye guhita eeeh john harinuza ntahanaguye sasa ko zagora ugasanga biramugoye kuba ko kubihanagurira cyangwa se kugira iki wampamamagara ngewe nkagufasha kuri nimero zeru karindwi umunani mirongo ine mirongo itatu mirongo itanu na rimwe umunani zeru karindwi umunani mirongo ine mirongo itatu mirongo itanu na rimwe umunani cyangwa se ijana kuri watsapu guteranya magana abiri mirongo itanu kamenyetso ko guteranya magana abiri mirongo itanu karindwi umunani mirongo ine mirongo itatu mirongo itanu na rimwe umunani nkagufasha kuko ibintu babigize bite babigize yanduza tahanaguye katuye hanaguye cyayo cyarangiye kuzihanagura byo mwabibonye sasa nababwiye mujye mwita ku mpande uza ku ma mugira mubona iyo ngiyo yamaze guhanagurwa kuko tunabibona aha ngaha ibintu bakunze kuba bagutaginzemo dore si ureba tuyisenge donasiyo ni umuntu batanginzemo ni nka byo ya so mwabibonye ndatekereza biriya byakora umuti niba bitazakora umuti niba bitakoze umuti cyangwa se niba bitagize n'ibindi nabyo tuzagenda dushaka uburyo kuko uyu muntu we tugomba kurebana nawe ya tugomba kurebana nawe iki ice cyo ndakirangije saasi twese tujya ku cya retro avuga v saturnist on facebook elien de saturniste sur facebook, facebook. hari iki haba sataniste kuri facebook barahari bimeze bite o ngo hari umwe bwo twatangiye ndabazi inshuti ujya nshuti bakundwa mu mwami wacu yasi christian yigabane akizamu esi marisitiri yasi y'umunsi nkabanje ngaruye reco reco agiye kutuganiriza ku bijyanye maze kuvugana nabi na samuweri brenniweine nzanire inzoga brenniweine